Tugiye gusangira twese. Musangira nande? Nawe. Mushaka gusangira na perezida? Mwangegeramo, mwari mwabona umukwikwi wasangiye na perezida? Mugende se muturume, mugende. Umuntu azagira ikibazo cyo kubura ibitoro, agira inturumyi mu nzu ziza zimutumbyeho ubudigi. Mwagenda muteka. Mwari mwabona abakwikwi basangira na perezida, cyangwa mwari mwabona ingegera zikubura mu nzu zisangira na perezida? Mutumike, muve maso. Ubu aka gasahani murabona twagasangira mwese, mwese, mwese? Mushinzwe guteka, ntimushinzwe gusangira na perezida. Ndabizi. Mana yanjye, abo bashinga nahe n'abatama kandi sha nzabirukana bariya babiri kwa nyina vuba vuba. Mwaje hano kuzana umudigi, mwaje hano gutumbya akadigi, mwaje mu kazi esile kiwasasu. Ko dusa neza se? Mwaje gukora iki mwambwa mwe? Jesus. Yesu we, Yesu we, yo! God have mercy upon us. Nari nibagiwe, niko shaka garuka hano, nzana ya mavoka twaguze muri Amerika. Jesus. Gira vuba. Ayo ayo, sawa, zana ayo ngayo. I kuki aya se niyo mavoka twaguze muri Amerika? Jesus. Jesus. Mbona ameze nk'amabya y'ihene se? Ni ukuri kw'Imana, birirwa babwejagura ngo Burundi ngo turi abatindi, bajye babicurika. Jesus. Abakire no ku mutima. No muri Zimbabwe ntibagira ubuvoka ngo ubu ni ubwo muri Amerika. Navuga ngo igihugu cyacu ni icya mbere ku isi gikize, ngo turi abatindi. Abatindi ni ba nyina. Enda subizayo arya amapunda y'ihene. Munzane ya mavoka yereye hano iwacu sha, munzane ya mavoka amwe tuya dutaraho hasi, mugire vuba. Ntabwo yari yashya. Ntabwo yari yashya? Jesus. Hanyuma se mukaba muri kuntumbira n'ubwo budigi bwanyu n'amazi ari gushoka ku matama, mukaba muri gutumbira munshaka hirya, muri gutera ndi mbabazi. Ndavuze ngo mugende mwese mwasutarareho ashye aka kanya ngo nahiye. Vuba mwese mwumve imbere ko butumuka nk'ubugari bwo mu Kamenge. Yagera gusa. Aya mavoka niyo twaguze muri Amerika, uzi ko arutwa n'agasenda ko mu Burundi? Oh, mwagashize hose, muri abana beza yewe. Oh. Aka gatoki se muri Amerika barakagira? Reka da. Akanyanga mu Mutara. Ajya kaba Ndagakoroka. kararwaye diyabete. Aka gaceri se muri Amerika karahabashwe? Jesus. Bujumbura muri Edeni. Aka gatoki wagasanga mu Bujumbura honyine, kandi aka gatoki urakarya ukaba waba ufite indwara zo muri hepatite ziragenda zigashira. Aka gaceri urakarya ugahita utwita warabuze urubyaro. Ndaje nkajyane kuri Trump akanyunguteho, yampaye nka data, arebe ubwiza bw'iwacu i Bujumbura. Yo. Jesus. Oh. God have mercy upon us. Ude. Uyu ninde utangiye kumvana ku biryo? Ntazeruka. Alo? Alo nyakubahwa, ni meya wo mu Kayanza, turashaka amafaranga yo kubakisha umuhanda. Iyo mukeneye amafaranga yo kubaka umuhanda aho ngaho i Kayanza? Ego rwose, ivumbi ryishe abaturage. Hey! Mundeke mbanze ndye. Jesus! Jesus! Mundeke mbanze ndye, mureke kundogoya. Yo, turyoshye kubi, wagira harimo utuvuta tw'akabenzi kahari ibuyere kahara mu kanyere. Yo. Abantu bahinze aka gatoke ndabakeneye hano muri White House. Jesus! Tubahereza amakayi, tubahereza amakaramu, banze guhinga. Ni ukuri kw'Imana. Yo, ubu ninde? Ninde? Alo? Alo, perezida, perezida. Wigendere, baratora kuturaza batumere nabi. Nimwiruke, nimwiruke! Jesus! Jesus! Nimuzingwa ubona musubira inyuma, muri kwiruka mujya amashasu. Mwe mwabuze ubwenge? Mwe murabizi ko igisirikare cyacu nta mbaraga gifite. Muri kushinga ibuzuru mukajya imbere n'ubudamu n'ubudigi. Niba mwirukanka, nimutirukanka birabareba. Ndi kurya, mwe mundetse. Hanyuma wowe ushinzwe guteka, enda hano mbwire, none abana banje bariye? Jesus! Uhereye kuri kimwe kibyibushye, kimwe gifite umudigi, bariye, barigije, bameze neza. Sawa, abana banje nibo bonyine, ni njye njyenyine ufite abana babyibushye bafite ibitoto muri Afurika yose, nako ku isi hose. Abana banje baragenda bakajya bagahaga. Imifuka ibipakiye za toni ijute, mwana wa mama. Jesus! Ibishyimbo biba bipakiye, amashaza bapakiye, ibijumba biba bipakiye. None numva namenya ko abaturage bashonje gute? Jesus! Iwanjye bariye bahaze eshwi. Inzara mu Burundi twarayiciye, cane cane mu muryango w'iwanje. Ego, hama ndashaka mumbwirire babandi abatangazamakuru bamwe babashikiriza amakuru ku bantu, mubabwire ko Uburundi nico gihugu ca mbere kigiye kuba igikize. Jesus! Igitora ubu ngubu twamaze kumenya ahantu turakivana, ahantu ntababwira. Si igitoro tudafise, nacyo tuzakibona. Naho ubundi igihugu kirakize. Hama rero twamaze kureba ukuntu amavoka agura yo muri Amerika, tumara inzoga zabo dusanga zirutwa n'iz'iwacu. Ubu ngubu mwitegure, tujye kujya mu Burayi, tujye kureba amadegede yaho ngo agura ngahe. Uko.